Rasul ati yarahiriwe wa wundi uzagerageza kurinda ururimi rwe, akagerageza kwitonda mu byo agiye kuvuga, akabanza akagenzura gatekereza kenshi gashoboka. Iri jambo ngiye kuvuga, imitima yacu yakira ibintu mu buryo butandukanye. Hari ijambo nshobora kuba nabwira uyu Muislam akabona ko ari nta kibazo, ariko najya kuribwira undi bikaba ikibazo, kandi mu gihe mbona yuko ari ntacyo byari bitwaye rino jambo kuba naribwira mugenzi wanjye. Ni nayo mpamvu buri Muislam wese aba agomba gutekereza cyane mbere yuko ajya kuvuga. Mbere yuko ujya kubwira umuntu ijambo, banza ubitekerezeho. Ushobora uyu munsi kwimuka ukajya mu bandi, abo wahoze uganira nabo ubabwira ibyo ushaka, ibyo urobanuye, ibyo utarobanuye, ukagera mu bandi. Ahangaha itonde, ushobora kuhagera washaka gutangira kugenda ku byo wavuze kera ngo nawe bibabwire, bikaba ikibazo. Nk'uko uzi uyu munsi uri gukora aha, ejo uzakora ahandi, ejo uzakora ahandi, kandi buri hantu hose uri kugenda ujya gukora hariyo abantu. Ese ibyo nabwiraga, ibyo naganirizaga abangaba ba mbere, ni nabyo nkwiriye kuganiriza abangaba ba kabiri se? Genda gake, witonde muvandimwe, ugenzure amagambo ugiye kuvuga. Rero yarahiriwe wa wundi ugerageza kugenzura ururimi rwe n'amagambo agiye kuvuga yariyo, amenye ngo aya ngaya ndayavuga gute, kandi nayo ninyavuga hari ingaruka zihe nyuma y'aya magambo, nziza cyangwa se mbi. N'uwo ngiye kuyabwira arabyakira ate? Arabyakira neza cyangwa arabyakira nabi? Nusanga imiryango kuri iryo jambo irafunze, ni ijambo ritari bushimisha Imana, n'uwo ugiye kubibwira ntabwo biri buze kuza kumushimisha, nta nubwo ari cyo gihe cyo kubivuga. Rasul yaratubwiye ati awli yasmut, iyi hadithi ijya guhora mu mutwe, icecekere wigendere. Ahangaha Rasul hari ikintu kinini cyane atubwiye. Bavandimwe Islam, tujye tubabazwa n'ibyacu dukora mbere ko tujya kubabazwa n'iby'abandi. Ugasanga umuyisilamu arabizi neza, umutima we urabimubwira neza yuko yiriwe mu mabi, ariko ari mu by'abandi. Bino yabikurikiranye, ibingibi yagiye kubitarira amakuru, ibingibi sinzi bimeze gute, azi neza yuko nawe ubwe si umwere, nawe ubwe si umwere. Isaha iyo ari yose abantu bashobora kwirukanka inyuma y'inengezi, abantu bashobora kwirukanka inyuma y'amabi. Aricaye, sinzi ibi yabigiyemo ashyize hanze, ibi yabigiyemo ashyize hanze, ibi yabigiyemo ashyize hanze. Wallahi ujye witonda, niba uko nguko uteye, hari igihe hari ikintu wazanyereramo abantu bakakubona nawe bakagushyira hanze, kandi kikaba ari ikintu kiremereye. Rero bavandimwe Islam, tujye tubabazwa n'ibyacu mbere yuko tujya kubabazwa n'iby'abandi. Turabizi yuko turi abanyamafuti. Allah akanaduhishira, akaduhishira imyaka myinshi, akaduhishira amezi menshi, igihe kirekire, ariko byaratunaniye twebwe ubwacu kubikurikirana no kugerageza kureba ukuntu yabigenzura yegereza Imana. Ari mu by'abandi, wirirwa inyuma y'amabi y'abandi, wirirwa inyuma y'inenge z'abandi, kandi ibyawe urabizi neza ko bitari byatungana imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul muri hadithi natubwiye ati ngo wahris ala ma yanfa'uk, hugira mu bigufitiye akamaro, wowe hugira mu bigufitiye akamaro, iby'abandi bireke. Sinzi wiriwe mu ntenge z'abandi, wiriwe mu byubahiro by'abandi, ubizi neza ko nawe ubwawe ntabwo uri umwere, nawe ubwawe urabizi ko utari umwere. Hari igihe cyazagera hakagira ibintu ukandagiramo abantu bakakwitegereza, akavuga ati buryo uyu muntu n'ubundi yirwaga mu by'abandi, nawe nuko nguko ameze, bikarangira nawe ugiye hanze. Rero abavandimwe Islam, tujye tugenda twitonze, tujye tugenda twitonze. Buri uko ukandagiye ahantu bumenye neza yuko uhasize ikimenyetso, ahantu ukandagiye uhasize ikimenyetso. Hari igihe cyazagera bino bimenyetso wagiye ukandagiramo abantu bakabikusanya bakabikurundarundaho, cyangwa se yawmal qiyamah Allah akazabikurundarundaho ukabibazwa. Rero abavandimwe Islam, tujye tugenda twemye, nanone twitonze. Ejo n'ejo bundi tuzisanga hari ibyo tuguyemo bitari ngombwa kandi bitanadusiga amahoro. Rasul sallallahu alayhi wa sallam aratubwira ati atibil kalam wa afshi salam wasil al arham wasalli bin nasi wasalli bil layli wan nas niyam thumma adkhulul jannata bisalam. Rasul sallallahu alayhi wa sallam banatubwira ko yanga ari amwe mu magambo Rasul yavuze bwa mbere akigera mu mujyi wa Madina. Aravuga ati atibil kalam, nujya kuvuga jya ugerageza uvuga amagambo meza arimo ubugenge, abantu banungukamo bakanagira akamaro, bigaragaza ubwitonzi. Rasul ati wafshi salam, ndetse ube impamvu yuko abantu bagira amahoro, cyangwa se mu yindi mvugo, cyangwa se mu kundi gusobanura, abantu bagezaho indamutso, cyangwa se ubagezeho amahoro ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasil al arham, hanyuma ahantu ubona yuko hari ikibazo n'umwiryane hagati y'abantu babiri, ugerageza kubunga. Rero abavandimwe Islam,
iki ntari nanakivaho, niturebe ibintu twirirwamo nimba ari ibintu koko byunga abantu cyangwa ahubwo ni ibiteranya abantu. Buri wese ajya agerageza arebe ibyo yirirwamo, anarebe n'ibyo ashyize imbere ni ibyunga abantu cyangwa ahubwo ni ibiteranya abantu. Rero anga Rasul atugiriye inama twunga abantu. Yahe, abangaba nimubona yuko bagiye kujya hirya n'abangaba bakajya hirya, jamaa bakayireka, reba ukuntu bose ubagarura, ubabwira uti nimuze nimba hari n'ibyangiritse tubikosorere hamwe, nimba hari n'ibyangiritse dukora iki, tubikosorere hamwe. Njyewe rero ntangazwa n'ibi bikurikira. Murabona jamaa y'abayisilamu bicaye hano, hari ukuntu bashobora kwishyira hamwe bakumvikana ibyo bashaka kumvikana, bagashyira imbaraga zabo hamwe kugira ngo biteze imbere. Ukabona umuntu ari nko kuri Mont Kigali ngo mwemwe abantu nimushaka mwigengesera, wa muntu we wamanutse ukava iyo ngiyo ukaza muri twebwe, n'ibyo ushaka kuvuga ukabivuga turi kumwe, n'izo nama ushaka kutugira ukazitugira turi kumwe. Ubanze umenye tere duhagazeho ukuntu imeze, ubanze umenye ibyo turimo ukuntu biteye, ubone sasa watubwira uti ngo mwabantu. Rero ntabwo kugira inama abantu ari ukubanza kubavamo, numara kugera iyo ugiye utangira ubwira abantu ngo mwabantu mwe ndabagira inama. La, ntabwo ari uko bimeze bavana mu Islam. Nimba hari abantu ubona yuko hari ikintu ushobora kuba bababwira kikabagirira akamaro, awwal shay, mbere na mbere banza ubegere ubagira inama. Iki nicyo cya mbere, banza ubegere ubagira inama, kandi umenye yuko iyo nama yagira akamaro n'ubundi bakubona banakwibonamo. Rero nawe niba ushaka yuko ibyo ushaka kutubwira tubyumve tunabisobanukirwe, taal maana, ngwino hamwe natwe hanyuma utubwire. Kereka nubona ko watubwiye twanze kumva, byaranze, ushaka kwigendera ukatuvaho, khair. Ariko awwal shay, mbere na mbere join us, cyongereza siko bavuga, ngwino hamwe natwe. Bityo rero hanyuma utugire inama, twumvikane ibintu tubishyire mu buryo. Ari byo by'ibi ngibi tuba turimo turababwira tuti ntimugapfe kubona gusa ibiri kunyura ku mbuga nkoranyambaga, umuntu ntari kumwe na bagenzi be, ntari kumwe n'abandi, ariko arashaka yuko abantu bagendera mu murongo we, ahubwo ibyo agiye kutuzanira nibigiye kuvana abayisilamu aho bicaye hano bikabatwara mu bindi, nibigiye kuvana abayisilamu aho bari bahuriye bamwe bagahita bagenda mu bindi. Utubwira aya tuzamwumva, utubwira hadithi tuzamwumva, utubwira Islamu tuzamwumva, ariko uza akatubwira ati ngo mwebwe muve hano mujyemo hano, abandi bavemo hano bajyemo ahangaha, ibi ngibi na rimwe hari igihe bigorana kubyumva no kubisobanukirwa. Nkuko nabahaye urugero, jamaa y'abayisilamu ahangaha ku Musito Majengo baritonze bameze neza nta kibazo bafite, ariko wagiye kubona abonye umuntu aturukije higira umutwe arababwira ati mwebwe mwarayobye. Ahangaha uyu muntu tubanza tukamubwira ati taali, ngwino ubanze wicarane natwe igihe kirekire, nyuma y'iminsi mike cyane nurangiza utubwire uti twarayobye. Kujya gukurikirana inenge z'abantu, bila faida, nta nyungu yari yose ubifitemo. Kimwe cyose ngo ubonye ujye gukwirakwiza mu bantu, kinyanyagize mu bantu, ushobora kugera imbere. Na hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam atubwira ati n'aba bamalayika bandika ibyaha n'ibyiza tuba tugiye gukora, ngo uyu nguyu wandika ibyiza niwe ukuriye uriya wandika ibyaha. Iyo ngo ukoze icyaha, ngo hari ubwo uyu nguyu ukora wandika ibyiza abanza kubwira mugenzi we akambye ati buretse gato kucyandika, la'allahu yatuba, ashobora gukora tauba akicuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu gihe ibi ngibi byabaye imbere ya Allah baracyagutegereje ngo ukore tauba, hari abamaze kwanduza icyubahiro cyawe ndetse no kugishyira hanze ndetse no kujya kubisasanya. Ntabwo tuvuze bavandimwe Islam ngo abantu bahishire ibyaha abantu bari gukora nabo babahishire cyangwa se ngo babashyigikire, ariko ku rundi ruhande tujye tunatekereza yuko hari igihe cyazaba tukicuza ibi byatumye tujya gusebya bagenzi bacu no kubashyira hanze. Inwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muri hadith aratubwira ati man tatabba'a awratil muslimin tatabba'a Allahu awratahu, umuntu uzajya gucengera mu byubahiro by'abandi ndetse no kujya kubandagaza ngo mukuri ngo Allah subhanahu wa ta'ala nawe azamukorera nk'ibyo ngibyo nawe mwandagaza mushyire mu bandi. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muri hadith arabitubwira, aratubwira ati ngo ninjya gukemura impaka z'abantu babiri, hari ubwo umwe muri bo ngo yaba arusha mugenzi we kuvuga, akaba azi gusobanura ibintu, afite akarimi gasobanutse, bikaba byaba impamvu yuko mpuguza mugenzi we,
ahanga Rasul aravuga ati ngo uyu nguyu naramuka azi neza yuko atwaye ukuri kw'abandi ngo azaba ari amabuye yo muri jahannam. Uko niko Rasul sallallahu alaihi wasallam yatubwiye. Rero kuba ushobora kugenda ukumva hari umuntu akagaragaza agahinda ke, akagaragaza amarira ye, ukamwumva ibintu bigasobanuka, bikarangira undi muntu mutigeze mumwumva mukagenda mukanamwegekaho ibyaha, wama yudirikum, niki cyababwira ahaherereye ukuri? Niki cyababwira ahaherereye ukuri? Wenda nanjye nicaye ahangaha hari ibyo bangejejeho byuriya mugabo, ariko twaracecetse ku rundi ruhande. Ariko ntabwo nicaye hanga kugira ngo dushyigikire amafoto y'abavandimwe Islam. Kinagisubiramo hatagira umva mvuze gutya avuga ati wenda hari ibyagaragayemo mugenzi wawe ngo urimo uramuhishira, urimo urashaka kumuvuganira. La, njye ntabwo mvuganira amafuti abadan, nta nubwo mvuganira icyaha kiba cyakozwe. Ahubwo ku rundi ruhande abantu tujye twitondera rimwe na rimwe gusasanya ibintu ndetse no kujya kubikwirakwiza mu bantu tudafite amakuru 100% y'ibyabaye. Nanone tunareba icyubahiro cy'abandi, tunareba icyubahiro cy'abandi. Ku rundi ruhande bavandimwe Islam, buri muntu wese afite icyubahiro cye imbere y'abandi, imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujya kucyanduza ni ikindi kibazo. Hadithi twarayisomewe ubushize yuko hari umuntu uzaza yawm al-qiyama yishyuzwa, mu byo yishyuzwa harimo n'icyubahiro cy'abandi yanduje, harimo n'abantu yandagaje, abo bose bazamwishyuza yawm al-qiyama. Wowe urimo urabona yuko ni ukuri kwawe kujya kuvuga ibyo uvuga, ariko hari biri kwangirika ahangaha, uzishyuzwa ku munsi w'imperuka. Genda gake uvuga uti narahugujwe, byagenze gutya, umuntu wenda yarampuguje, ubisobanure. Ariko kujya kubisobanura ku rundi ruhande urimo uranduza n'ibyubahiro by'abandi, yahe ntabwo ari uko byakagombye kugenda. Ibi byose tujye tubireba, tubishyire imbere yacu, tuvuge izi nguni zose ni inguni zigomba guhabwa ukuri kwazo, harimo n'ibyubahiro by'abandi. Mbese hari n'abandi icyubahiro cyabo cyamaze guhinduka mu bantu, nta kindi bazira, ni umunwa wabo gusa. Niyo atambutse imbere y'abantu bamwitirira ijambo ribi riranga abantu barangwa n'umunwa no kuvugavuga buri kanya. Naam, bityo bavandimwe Islam, ibi ngibi biranatwereka yuko umuyisilamu aho ari abagomba kurinda umunwa we, aho ari abagomba kurinda ibyo avuga, kubera yuko uko uvuga nibyo twagiye tuvuga bita bikugaragaza mu bantu. Uko uvuga buri kanya n'ibyo uvuga buri mwanya bita bitangira kukugaragaza mu bantu. Rasul aratubwira ati, ninde wanyizeza yuko azarinda ikiri hagati y'iminwa ye ibiri, ni ururimi ruri kuvugwa ahangaha, kurinda amagambo yawe, wama bayina rijlaihi, ndetse akanizeza Rasulu yuko agiye kurinda inyama iri hagati y'amaguru ye abiri, hagati y'ibiro bye bibiri, aribwo bwambure bwe. Rasul ati ngo adman lahu aljanna, uyu unyijeje bino bintu bibiri ko agiye kubirinda, adman lahu aljanna, mwijeje yuko azabona ijuru ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bavandimwe Islam, kurinda ururimi rwawe ni zimwe mu mpamvu zizatuma winjira mu ijuru ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala.